Nya, umeze ute, mukobwa wanjye? तू tray लेकर क्यों आई? Kuki ari wose nyiraseniya? खूबसूरत। Numvaga nyine ndibuze gufasha. बेटा, Eh. को हमारी छत दिखाओ ना। Niko, kuki utajya kwereka Ajay kuri terrasse, mukaza kuganirirayo? Bimwe bavugaga, bimwe bamubwiraga, mwe wowe uze gushaka uburyo mujya kuri terrasse muganire. Uyu hari ibyo yatangiye kumwongorera. Turaboherezayo icyayi, mwe muganira, mwe mumenyana. Hari ibyo yamwongoreye, amuhereje télécommande. देखकर बंद कर दूंगा। Bibutse match ya APR na Rayon ye. Akose umva, ntusaraza kuba arimo, ndagukubita urushyi. Ariko mwambwiye, Mr Sharma. क्या क्रिकेट का शौक किसी नहीं है? Nta bantu bakunda hano match ra. India का मैच चल रहा है। Kubera ko kipe yacu iraza gukina. Zana télécommande, zana télécommande. Abasigaye aha basigara muri match. Zana, zana, zana. Iyi derby ntabwo twayicikwa we. Nyine ni cricket, mba nabishyize mu makipe kugira ngo tubyumve neza, twumve uburemere bwabyo. Tugaruke hakuno sasa kuri babane bagomba kumenyana. तो Rebe. से काम कर रही हैं आप? Bo, none se hotel ताज में? ni kuva ryari uri gukora muri Taj Hotel? जी, 2 साल से। Bo, haciyeho imyaka 2. Wumva umusore ikibazo ahereyeho abaza. Umusore uri ahangaha, Taj Hotel, shaka nawe hotel uzikomeye. छोटा सा gift आपके लिए। Bo, hari impano ntoya nari nkuzaniye. नहीं था। Ya, murakoze. तो okay, रख लो। Ah, ntacyo, ntacyo, ntacyo. क्या? Ibike. Pendant है 24 Aka कै gakufu rero कल रात ही ni पापा zahabu karati 24. रख लो। Bayagapimishije. Thank you. It's okay. Akira yewe. Si wa mukobwa nyine ukunda ibintu birenze cyane. अपने होटल के senior None se ndabizi, ubwo ushobora kuba ufitanye umubano mwiza मैं उनको बहुत na senior management, ubuyobozi bwawe mumeranye neza, ubuyobozi bwanjye. वो सब तो रतन चाचा ही संभालते हैं। Nyine uncle Ratani. Ratan चाचा। Yitwa Ratani. None se kumbi Ratani ni uncle wawe se? Umwita uncle? हाँ, मैं Cyane rwose, mwita uncle kuva ndi umwana. घर पे आना जाना है उनका। क्या बात है! Ndetse ajya akunda kuza mu rugo cyane. अगर हमारा रिश्ता तय हो Nende gutekereza ko nituramuka twemeje kubana, कि marketing department nzahita nsaba umwanya job के wa लिए marketing muri iriya hoteli yanyu, mwumve. Wife एक ही company Rero byaba buriya biba byiza iyo umugabo n'umugore में job करे ना तो better। bakora muri kampani imwe. Urumva umusore uje ahangaha afite imibare. वैसे Witonde. Ghaziabad से hotel Ni management ukuri rwose, mfite diplôme muri hotel management. Diploma किया है। Nakuye muri Ghaziabad. Ratan चाचा मुझे consider करेंगे? Ese buriya ntutekereza ko uncle wawe ari buze kumuha akazira? छोटे से हो। None se kubera icyo wakora ugiye kuvuga ngo iriya hoteli ngo ni ntoya? Ntabwo ari ntoya. Ratan चाचा से। Ni ukuze kumvugishiriza uncle wawe kandi tuzanakorera. कर लूंगी। Ok, ndaza kumvugisha. मैं कह दूंगी कि वो बात Ndetse ndaza kubwira uncle Jivani. कर ले मेरी PD. Nyine PD ajya avuga yuko nyine ndavuga nyogokuru wanjye bamwita PD. चाचा और Ratan. Uncle wanjye Jivani ndetse na uncle Ratani bajyaga basangira lunch आप bakiri abana. चाचा Uri kuvuga ngo uncle wawe na Ratani क्या share करते थे? Bajyaga basangira lunch cyane. Ratan Tata. Ratani, ah ah. तो रतन चाचा के बारे। Ndimo ndavuga uncle Ratani. आप ताज होटल में काम नहीं करते? None se ntabwo ukora muri ताजदार ढाबे में Taj Hotel? काम। Wapi, nkora muri Taj Dhaba, ni akantu nyine k'agakantine. खाना बनाती हूँ। Kandi mpakora nk'amasaha make y'akazi k'ubutetsi. None se ntabwo ufite gahunda yo kuzajya gukora muri hoteli mu minsi iza? ऐसा तो कोई plan नहीं है। Sha, izo gahunda ntazo mfite. पर application form भरा। Nigeze gusaba akazi muri hoteli y'inyenyeri 5. मैं आपसे सीधे सीधे बात करता Umva, ngiye kukubwiza ukuri, wumve. हूँ। मेरी मम्मी को बोला Aunty wawe yabwiye mama wanjye कि आप yuko ukora muri Taj Hotel, urumva? पता नहीं आपका तो future. Kumbe ni nka kwa kundi wenda nka kantine ishobora kuba yitwa wenda Ibyiza Kantine, hari na hoteli yitwa Ibyiza Hoteli. No, ababwira ngo umukobwa akora muri iyo hoteli, kumbe ikora ahantu muri kantine, twahabonye nyine ahantu akora. में भी कोई plan नहीं है। क्या मैं जान सकता हूँ आप Niba जिंदगी nta gahunda ufite rero zo kuba wakora ahantu hakomeye? में करना क्या चाहती हैं? Wapi, wapi, wapi. Ese nta kintu uba wifuza gukora mu buzima bwawe, mukobwa uri hano? फिर किसने देखा है? Wapi, nta muntu ujya umenya ahazaza. खाना बनाना Njyewe nkunda ibintu byo guteka पसंद है। no kurya, nibyo umukobwa yikundira. Wiki ujya ureba amafilimi? Heroine भी है ना, वो भी doctor. Ni abakinnyi bakina baba bashaka kuba abadogiteri, ba IPS, ba cricketers. किसी का ख्वाब आई। Ariko ntabwo ari buri wese wahinduka IPS cyangwa umukinnyi. मुझे तो Ajya. पता है Njyewe nkunda gukora mu gikoni. मेरा passion मेरी Ibintu byo guteka ni ibintu nkunda cyane, hobby ये दोनों है। ni ibintu binduhura, मेरी माँ से सीखा है। kandi nabyigiye kuri mama wanjye. We na mama wanjye azi guteka di. लड़की से शादी कर लूं मुझे Kubera iki njye nabana n'umuntu umeze nka mama wanjye? Career oriented Ndashaka umugore ufite akazi, ambitious ufite gahunda ना कि i Kigali, urumva? Kitchen में Ntabwo nshaka wa mukobwa प्याज काट uba uri kurira mu gihe ari gukata ibitunguru mu gikoni. Wumve we yifite gahunda yo gushaka umugore ufite akazi, mbese wa wundi uvuga ati njyewe aha nagomba kuva ku rwego rumwe nkagera ku rundi, ibiki n'ibiki. None abonye umukobwa uri aha ngaha, we yikundira guteka no kurya gusa. Uraho. अगर Hey, प्याज काटते वक्त nyine ariko ndagira ngo mubwire ngo chewing gum चबाई जाए mu ना gihe uri gukata ibitunguru bigatuma urira, ujye wirira shikarete. Mbe inama ariko aramugire toka kure. Izo nama nizo ukwiye kungira ku muntu njye nifuza. Urandebera di ngaha niba muteye indobo ku nshuro ya gatatu, ntiyavugaga inshuro ebyiri, iyi si ya gatatu. Ngaha reka nze turebe sasa ibyo ari byo. Uyu mukobwa azabona umugabo? Ha! Reka tujye tuyisoreze aha ngaha. Ubaye ukeneye izindi episode, twandikire kuri WhatsApp yacu. Nta handi hantu wakura izi filime uretse kutwandikira kuri WhatsApp yacu, 0787743137. Reba hejuru mu nguni iyo nimero iyo nimero uyandikiraho kuri WhatsApp, ntabwo uyihamagara. Ibyo bintu tubyumvikaneho neza. Niba ushaka serivisi, niba ushaka gusobanuza, ujye utwandikira kuri WhatsApp, ntabwo duhamagarwa.